shari byiringiro. Haracyari byiringiro. Igiti gitemwe gipfa kuba kitararanduwe. Ntabwo nari nzi ko umuntu yakwambara akaberwa. Ntabwo nari nzi ko umuntu yagira abana bakajya mu ishuri akabishyurira minirivare. Ntabwo nari nzi ko umuntu yarya ku manywa ngo na nimugoroba arye. Sinari nzi ko umuntu yagera ku rwego abantu bamuhamagara. Nageze mu kigeragezo n'abavukanyi baranyibagirwa. Sinari nzi ko umuntu yagera ku rwego yahamagarwa. Haleluya. Mana ishimwe. Ngo haracyari ibyiringiro. Nubwo igiti cyatemwa kirongera kigashibuka. Ni Imana itarebera umuntu muri kavukire. Icyo uzaba cyo kiruta cyane aho uvuka. Imana yo ntabwo ireba aho uvuka, ahubwo ireba ikiza kugira cyo akaba ari kirinda. Haleluya. Ayayaya, ndanezerewe. Aha ntabwo ari ubwa mbere kandi si n'ubwa nyuma. Munyemerere turambure Bibiliya. Mfite intasho z'ahantu henshi hatandukanye. Ahantu henshi nagiye nteranira bagiye bampa intasho, ariko ku bw'umwihariko umugabo Imana yampaye azi ko ndi hano yambwiye ngo mbasuhuze. Munyemere rero mwakwakira intasho za Sheri. Hanyuma munyemerere, nejejwe n'ijambo Imana yahaye umushumba rivuze ngo Imana hari ibyo irambiwe. Kuko nanjye ijambo nabazaniye riravuze ngo Imana iregutse. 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 Burya ubuzima bwose wanyuzemo yari yegamye. Uyu munsi wa none yambwiye ngo nze mbabwire ngo iregutse. Kandi iyo yegutse ntikenera ibimenyetso, kuko ibyabaye byose yari hari yegamye. Ukageragezwa yegamye, bakakuvuga ko utari yegamye. Abarozi bakaja mu Burundi kuzana ibirozi yegamye. Ikimenyetso cy'uko iri hari ni uko ibirozi bazana bitagira icyo bigutwara. Burya za mpanuka zose yari yegamye, niyo mpamvu utapfuye. Yari hari kubireba. Ikimenyetso cy'uko yari hari ni uko utapfuye abandi bakagenda. Komera Imana amashyi ntibutananiwe. Turasoma mu gitabo cya Yobu. Yobu, yewe ndimo mbona mu iri teraniro harimo abamarayika bafite inshinge, bari kunyura kuri buri muntu bakabanza kumenya indwara afite, bakamanza kumenya ikibazo afite. Hanyuma ikinejeje, ntabwo bashaka ibimenyetso kuko ubwabo babibonye. Mbonye bari kugenda batera umuntu urushinge, uwo bakijije agahinda, uwo bakijije malariya et tristesse. Imana irahibereye, ntabwo yatumye, irahibereye. Mu gitabo cya Yobu, ndanezerewe. Ndanezerewe, buri wese ari kwakira ibinini, akakira urushinge, ubuzima bugahita buhinduka. Nkabona marayika ari kumufubika. Numvishe ijwi ry'Imana rimbwiye ngo buri wese uko yiyeretse Imana
niko nayo iramwiyereka. Mu gitabo cya Yobu ibice 41 ku murongo wa 17. Igitabo cya Yobu ibice 41 umurongo wa 17. Ni page 515. Haravuze ngo iyo yegutse intwari ziratinya ubwoba bukazisaza. Dusubiremo. Iyo yegutse intwari ziratinya ubwoba bukazisaza. Yo nta kindi yazize, yazize ko ari umukiranutsi. Intambara uri kurwara kubera kutazigizemo uruhare nibwo buhamye. Ikumva mfashijwe. Usimbutse imitego kandi abayiguteze batarapfa. Mbonye ikizu usimbukira mu mugongo wacyo kirakuzamukanye. Yesu we, ngiye kubona mbona imbere yawe haranditse ngo Amerika. Haleluya. Imana irambwira ngo uwo mugabane umugisha we niho wicaye. Ameze nk'umuntu uri gukomba. Gukomba ni ikinyarwanda kiri kumvikana. Tei shall glove. Ahangaha ameze nk'aho ari kuri gata. Ariko ho muri Amerika mbonye ari gucukura zahabu. Mbona ari koherereza abantu. Mani irambwira ngo ntuzibagirwe umushumba. Treshai Glen nubwo nawe azaba ari mu birere, ariko Imana irambwiye ngo igihe cyose uzajya wibuka ibyo Imana yavuze inyuriye muri we. Icyambere Imana yacu ndibesha oya, icya kabiri ngira imbabazi, icya gatatu ishoma yifutiye ukurikirana imyaka ibihumbi. Igice cya mbere cy'iki gitabo urasangamo ikiganiro Imana yagiranye na Satani Yobu adahari. Igice cya kabiri uzasanga harimo ikiganiro inshuti za Yobu, umugore wa Yobu na Satani Imana idahari. Igice cya gatatu nshaka ko tuganira ni ikiganiro iyo yagiranye n'Imana. Satani adahari, umugore wa Yobu adahari, inshuti za Yobu zidahari. Iki kiganiro cyaje kije gucecekesha ibindi biganiro. Wanyumva ugakomera.
Imana yabwiye Satani mu gice cyambe iramubwira ngo witegereje umugaragu wanjye Yobu ukuntu akirana. Yobu ati yabuzwa n'iki gukiranuka? Satani ati Yobu yabuzwa n'iki gukiranuka? Afite umugore utereka amaso mu mibyizi, ba misi bakomokiwe yabya bakobwa beza, afite ubutunzi. Ushaka ingamiya nziza uja kwa Yobu, intama 2000 ni kwa Yobu. Satani imani ti Satani ceceka, Yobu ni inshuti yanjye, ubushuti bwanjye nawe ntabwo bushingiye ku bintu. Ikimenyetso ibintu bye ndabiguha ari ku bugingo bwayo ndabukwimye. Ndashimira Imana yahagaze ku kingenzi. Yabaye turi kumwe mu bamuteye haleluya. Imana ibwira Satani ngo n'ubundi ntama ntabwo yuba azazijyana mu ijuru. Ijuru ni umuntu ku giti cye, ntabwo ari ivangamutungo. Mu ijuru ntibazatubaza intama twatunze, bazaha agaciro intama twahaye abakene. Uzi ko abantu batanyumvise di? Mureke mbabwira kandi kantu karyoshe, ibyo Imana idukorera bizasigara hano ku isi. Aya makanzu meza, amazu y'ama etage, byose tuzabisiga ku isi. Ikimenyetso bazajyana umuntu rusororo, niba yari afite imodoka uzandebere, niba baramushyira muri kabine mushyira he? Iyo afite amapatari 10 yose bayashyiramo. Ubu basigaye baraja kudodesha imyenda misha atigeze yambara, akaba ariyo bagira gute? Ibyo Imana idukorera bizasigara, ariko ibyo twebwe dukorera Imana tuzajyana nabyo. Abanyumvise haleluya. Ibyo twebwe dukorera Imana tuzajyana. Abakene wambitse uzabisanga mu ijuru. Dafashijwe, dafashijwe. Amazi waguriye abakozi b'Imana mu ijuru uzasanga yayo makarito. Haleluya. Amatike wategeye abakozi b'Imana mu ijuru uzasanga ariyo. Mirimo ya vera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa imirimo ya vera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa imirimo ya vera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa imirimo ya vera izibukwa imbere y'Imana, izibukwa. Yanditse inyama twari
ntaho zanditse ariko inusu waguriye umukene imyenda ufite muri garderobe ntaho yanditse ariko umwe wambitse umukene iby'Imana idukorera bizasigara ariko ibyo tuyikorera tuzajyana Seletangi Only my God's face Iyi Imana twicaye imbere irazirikana Umurimo wose ukoze mu gukiranuka Imana irawandika Imana irawandika Nubwo wawita muto Irayuha agaciro ikawandika Upfa kuba wa ukoze mu gukiranuka Imana ibwira Satani ngo intama Zayobu taho zihuriye n'icyo azabacu genda ibyo atunze byose ndabiguha ariko ubugingo bwe ndashimira Imana ihagarara ku cy'ingenzi subiza amaso inyuma reba ibigeragezo wahuye nabyo kuva ukivuka umuryango ukwanga urwanu kiga bigoye ukabaho bigoye ariko kuko Imana yahagaze ku cy'ingenzi ntabwo wahitanywe nabyo rero intambara warwanye mama gutwite yarwanye intambara kuvuka kwawe byabaye intambara wize perene ari intambara aho mwari mutuye zari intambara ariko kubera ko Imana ihagarara kucuza abacu n'uyu munsi uracya niho haguruka utere haleluya mundebera amasaha ntica gahunda ariko ndi kubona n'umushumba ari gufashwa ntacyo bintwaye ariko umushumba wanyu ndi kubona Imana imuhaye ikimodoka cyiza hari imfunguzo eshatu Imana iguhaye izi mfunguzo ni izo gufungura itorero ku migabane itatu itandukanye uratoza abantu bazasigara kandi Imana irashaka kubanza yakubakira urusengero muri uyu mugi rwagati ntabwo ari mu nkengero kandi uru rusengero soteta perla umwenjeniyeri bivuze neza ni Imana imuzanye kandi uyu mwenjeniyeri anarakijijwe aba baterankunga bo baje bataracogora ahubwo bazakomeza aho uzashuresha babaye abafatanyabikorwa Imana izanye korari izi kuririmba numvishe ijwi ry'Imana ndimo numvirwa iby'Imana rimbwiye ngo abibwira ko bakuruta muri uyu murimo baje kukugisha inama abakwigumuye baragarutse baravuze bati baratwoheje yewe ntabwo munaniwe mutananiwe mwatera haleluya mfite inyandiko nyinshi uko ugiye dukora ndabivivura ariko icyo nabonye ntujya ubasha kumeza ntabwo ugezeje umere amashimwe iyi ndirimbo ndirimba ntabwo ari iyanyu
che chora se ta cole si pai ta tu ti cora sai do tele lai yo yirare amumuka agiye kumba yumva inkuru barashe baramubwe batabana bawe barashize ingamiya zawe intama zawe babona yobu ntabwo akitse intege bati niko kudacitse intege yo bati naye ndacika intege ari imana yapfuye imana nsigaranye nayo itanga ibintu ariko ibintu ntibyazana imana ndafashijwe yo barababwira ngo imana irusha agaciro intama ingamiya ni imana izitanga arababwira ngo napfuye mu nda ya mama nambaye nzasubira mu nda y'isi satana ako kanya barasebye satana baramwaye imana idukorera ikintu kiratuma satana se bimenyekane ko turi kumwe n'imana satana agira ate yobu yatumye satana afata igikuta yaramumwajije yaramukobye mvuze ikinyaruhengeri yatumye satana amwara naringize ngo imana idukorera aka satana mware akorwe n'isoni ndimo ndi kubona twese turi kwakira amakado ikumva ijwi ry'imana rimbwiye ngo imyaka dusize inyuma yacu twahuye n'ibiduhombya ariko uyu mwaka yemwe bantu twasenze uyu munsi mwitegura igitangaza mbonye abantu bari gukira indwara z'amayobera mbonye abantu bari gukira indwara zananiranye mbonye hari impapuro ziri guta agaciro numva ijwi ry'imana rimbwiye ngo impapuro ziturega imana izitesheje agaciro mbonye turi kudepoza impapuro zigahabwa agaciro waradepoje barakwirengagiza bakubaza igisekuru bakubaza aho uvuka bakubaza amashuri ariko imana irambwiye ngo depoza biremeye watse viza gatatu biri gupfa bakubaje icyongereza urya indimi imana data wa twese irambwiye ngo ibyari bigoramye irabigoroye saa kumi zirageze disi twasoza pande zose urahari mana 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 ubaye n'ufite amaso mana ukabona wakangaye mana we n'imana ibana n'abafite ababyeyi ikabana n'imfubyi n'imana ibana n'abize ikabana n'abantu batize n'imana ibana n'abatuye i Kigali ikabana n'abantu batuye mu cyaro pande zose urahari imana pande zose urahari imana
Igice cya kabiri Satani ngo araza ateza Yobu ibishuti. Umugore wa Yobu atangira kuvuga ati kwa jina na Yesu ntabwo ndongera kukwita papa runaka. Abana bamaze gushira, inshuti za Yobu ziraza zimuhagarara hejuru ziramubwira ziti ariko wowe washobora ugatuka iyo mana ukipfira. Baramubwira bati turi kubona utarangiye. Yobu abasubiza ijambo ryiza harabwira ngo haracyari ibyiringiro. Kodesheje nyiriza ari kumbwira ngo ninimuke ngo cyangwa ndoge mfe. Ntabwo nari nzi ko umuntu yatura mu nzu irimo amakaro. Haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro. Igiti gitemwe gipfa kuba kitararanduwe. Ntabwo nari nzi ko umuntu yakwambara akaberwa. Ntabwo nari nzi ko umuntu yagira abana bakajya mu ishuri akabishyurira minirivare. Ntabwo nari nzi ko umuntu yarya ku manywa ngo na nimugoroba arye. Sinari nzi ko umuntu yagera ku rwego abantu bamuhamagara. Nageze mu kigeragezo n'abavukanyi baranyibagirwa. Sinari nzi ko umuntu yagera ku rwego yahamagarwa. Gipfa kuba kitararanduwe. Iyo gitemwe gusa nubwo bakicaraho, nubwo bagihanagurizaho amasuka, iyo kitatemwe, iyo kitaranduwe ngo kigire amashami. Haleluya, Mana ishimwe. Mvuga ngo haracyari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa kirongera kigashibuka. Ntabwo nari nzi ko nagera kuri iyi myaka. Ku mwana wa kane nari mfuye, barandoze ndabyimba, bandoga inyamaswa. Umwana wanjye abana n'inyamaswa. Abadogiteri bose bakambwira ngo ntabwo bishoboka kombaho. Babwira umugabo ngo naza asinye, gusinya biramunanira, agiye kumbaga. Ariko Imana ibana nanjye irambwira ngo nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Mara amasaha arindwi muri koma, bararira barihanagura. Nkangutse banyereka ikinyamaswa cyavuye mu nda kiri gupima ibiro bibiri n'igice. Mwana wanjye nawe ari gupima ibiro bibiri n'igice. Ni naho mukobwa mfite uyu munsi afite imyaka icyenda, yitwa Ingiriye Neza Teta Fiona. Ni umukobwa mwiza cyane. Iyi giti gitemwe gipfa kuba kitaranduwe. Ubuzima urimo ntibivuze ko uzabupfiramo. Hirya y'ubuzima hari ubundi. Yobu baramubwira ngo tuka iyo mana wipfire. Aravuga ngo dore kubaha Imana nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Baramubwira bati Yobu uzongera kubaho. Arambwira ngo njyewe ubwanjye nzi ko umucunguzi wanjye ariho, uruhu rwanjye
ni rubora nzareba imana nambaye undi mubiri ariko ngo maso yanjye bakomeza kugeragezwa mubiri uramurya nshuti zimuvaho nkuko aramubwira ngo bayi baramubwira ngo imana turacagumanye ugeze ku mubice 38 niho Yobu yasuhuje umutima kigeragezo gitinze ku muntu gishengura umutima Yobu ashenga ku mutima atumira imana mu rukiko gira imana ati kenyeruze tuburane Imana iraza Imana igiza no mu bibazo niyo mpamvu bitakwishe Imana iraza abantu yo batahari Imana muwa muri kumwe Nageze ku rwego zagaruka amasaha yagiye nageze ku rwego bankumukecuru amafoto yanjye mfite umwana wa kabiri waya kwereka nayo uyu munsi biratandukanye cyane ubu wagira ngo niho ndi kubyiruka munsi gaye rwose ntanje ndareba amafoto nkavuga ntariko se hisura yari yari hishe mugabo rerutse kujyana iwabo tugiye guha umuryango ubunane hanyuma arahaguruka mu muryango aravuga ati mfite icyifuzo nshaka ko muzashigikira ndashaka kongera kuja gukwa umugore wanjye ati kuko yo murebye mbona iwabo narabahenze iriya kitaranduwe kirongera kigashibuka Ela chole magos prédinant prédinance qui trace au lemwa igizance dimo numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo munejeje Imana bikoze ku mutima umuntu uri muri riteraniro washatse perima kayibura mbonye abantu bakira amaperime mbonye abantu bakira amaperime umushumba yahanuye ntimwabyumvise umudufitemwe abantu bafite aba babatangira minirivare ku gihe ariko abana bakazana amanota mabi njyewe mbonye marayika agira gucya aravuga ngo ibyo ntibizongera mu muryango bagufashe nk'igicibwa ariko Imana ikugize umukuru w'umuryango bamaze igihe bataguhamagara ariko bagiye kuguhamagara umaze igihe dosiye yawe barayitabye ariko Imana iravuze ngo uyu munsi kuwa mbere izigwaho kandi uzagaruka ushime hano Tedo 13 ufite intambara mu kazi Ela ugerageza kwitwararika ariko byaranze bakubona myindi sura kubera iby'abarozi bagukoze uyu munsi wa none isura mbivuyeho Imana iguhaye indi sura umaze iminsi ufite indwara Ela sodren idasobanuka gusa ukumva umubiri waragiye ucika intege nawe wayobewe ibyo warwaye ibyo birozo uhora utambuka buri munsi aho ukorera Imana iravuze ngo ibikuyeho ntakutagira wihicuya ubyuka kare utaha amajo ariko ukabura umusaruro Imana iravuze ngo imbaraga then keya wowe ufite yongeyeho imbaraga zayo nyinshi Krishine ta wagerageje gukora ubukwe inshuro itari imwe ebyiri eshatu Imana irambwiye ngo uyu mwaka ifunguye amakwe ifunguye amakwe ufite ikibazo cy'umuntu wawe uri kure wabuze uko umugeraho Imana irafunguye ngo umugereho chateau les mains uri kwibaza ku bizamini biri imbere Imana iguhaye gutsinda mbonye abantu batsinda ibizami yewe mureke dusoze yo batumira Imana mu rukiko
Imana imubaza ibibazo 38 iramubwira iti niko yo ububiko bw'umuyaga aho buri urahaze yo bati Imana imbabarira amagambo menshi none siyo imfatiro zisi aho zishinze urahazi yo bati Imana imbabarire kurangara Imana itamategeko agenga ijuru urayazi yo bati maze nayisi ntayo nzi yo credilize on it tredine aha mu bice 41 Imana ibwira Yobu ngo Yobu we iyo negutse gutse intwari ziratitira ubwoba bukazi saza iramubwira ngo babirudadi bakuvuze negamye burya umugore gusuzugura narabibonye negamye intama zigenda narabibonaga nari negamye ariko Yobu we negutse intwari intwari abigize intwari muko kuvuga negutse Imana yegutse yagiye kwishakira babiruda ngo ngwiki ija kugira ute abanzi bawe ishoboye kubashaka ikabakusanya buri wese ikamuca amandi siko mutanyumvise Yobu mu bice 42 ahita abwira Imana ati noneho rero nzi yuko ushobora byose kandi ntakibasha kurogoya Imana ibwira babirudati iti buri wese ku byo atunze nagenda asange Yobu kandi ugende uhita upfukama imbere ye agusabira imbabazi kubera ko ibyo mwavuze byose nari negamye amagambo bakuvuga Imana yari yegamye ibasanze idakeneye ibimenyetso kuko babikoze yegamye nta bavuka ikeneye yo yari ihibe ariko aba bantu ko batanyumvise we keli lazino ke no fisco so trade ne tai kuzani ubuhanuzi buvuze ngo iregutse mwakire neze jambo ry'Imana mahaguruke dusenge haguruka dusenge yaregutse isubiza yo abana imuha intama izikubye kabiri ingamira zikuba iyo yegutse izanye ibyo wanyazwe igashyiraho n'indishiza akababaro komera Imana yaca amashyi ntiwongere kugira ubwoba Imana yari yaregamye none iregutse iguhuje n'ibyo ukeneye kandi izanye n'indishyi z'akababaro turagushimiye Imana ko wegutse tugukomeye amashyi tugukomeye amashyi tugukomeye amashyi urakabyara iyo wagutse ibyo umuyaga watwaye urabigarura iyo wagutse turabyara iyo wagutse dukorwaho igisuzuguriro iyo wagutse tubona gakondo iyo wagutse ibyo umwanzi yatwaye urabigarura turagushimiye ko wagutse muri karitsiye barabimenya ku bigo by'amashuri babimenye kwa muganga babimenye muri afurika bapfa babimenye mu buraya babimenye turagushimiye ko wagutse urusengero rugiye kubakwa abaterankunga baraje bagateye inkunga haleluya turagushimiye ko wagutse ukazana ibyuma n'abacuranzi turagushimiye turagushimiye Imana irambwiye ngo buri wese niyakire ihumure kandi Imana iravuze ngo iby'umuyaga watwaye buri wese niyakire kubigarurirwa bikubye inshuro edayise ni ebyiri Imana irambwiye ngo kandi izanye ububyutse ku muntu ku giti cye Imana ikijije uburwayi Imana itanze ubumwe wowe wanzwe wowe wanyazwe wowe wirukanwe Imana irambwiye ngo akira guhura nayo Imana ikijije indwara z'amayobera Imana itanze ubuzima iduhuje n'ibyo twayisabye iravuze ngo muyikomere amashyi iravuze ngo muyifugirize impundu turagushimiye ko wegutse natwe tuzakomeza kukugumaho none
iteka ryose urakoze. Amen. Urakoze cyane. Imana ibahe umugisha.